ugatinyuka ufite icyo iri hejuru ukajya kuguza perezida Repubulika amafaranga guse ubwenge urihe keneye kuvurwa wasike urumva no kuvuga ngo rero icu iri hejuru kurusha izabandi ikakurusha ubwenge ntubone amafaranga yagutunga ukagusohora no mu nzu uburwaye ugomba kunyanyagira wirukanka cyane kwa kundi wavuze ngo bagende bagurisha ikibanza mu Bugesera ukaza noneho mu Bugesera uze kwivuza kugira ngo ubone amafaranga kugira ngo bwa bwenge bwawe uvuga tubugorore tukugire n'inama n'uturanza tukuvura imyuka mibi wo kuvangirwa ngo ibintu bimwe na bimwe bikurenge two tudeni tw'ibihumbi miliyoni 30 numvise bimbabaje ko mutabaza ufite izo madeni ni menshi kandi mutabaza wandamukunda namukundaga uburyo yavuga ibiganiro bye uburyo yabishaka ku murongo ariko nyuma nza kubona ko arwaye nza kumukubitamo ya toci yanjye nkubita gutya sanga harimo akarwara kuvuga ngo wemeye kwishyura mutabazi inza amezi atandatu amwera ati genda shaka inzu nziza itari kare ya karuri inzu irimo ibyumba bine na saro ifitemo buri kimwe cyose agenda bishyiremo mutabazi yes ni Arben Yasabani Baraka TV rekanizere kumeza fresh rekanizere kuri amahoro aho udukurikiye yabari mu Rwanda bari hanze y'u Rwanda reka mbifuze kugubwa neza cyane gatanu kuri gatanu natwe tumeze neza turashima imana uno munsi rero twaje inyamata mu Bugesera twaje kuganira na Sarongo muraho neza muraho murakomeye twaje turaho ikaze kuri Baraka TV Baraka TV ndabashimye ko mumpaye ikaze mukampa mwasuye hano hafi mu rugo iwanjye kugira ngo tuganire ku bintu bitandukanye ubwo rero nsuhuje n'abantu bakurikira Baraka TV nca nigira ibiganiro byiza kandi byubaka ndizera kugira ngo ibyo tuza kuganira biza kububaka abo bumva bataza kububaka nabwo mwaza gukuraho mukabyihorera ntabwo ari agahato ariko abiza kubaka mwese ni karibu kuri Baraka TV tureke guhita tubihenuraho ashobora kumva ikiganiro rimwe akumva ntanyuzwe simushaka nashaka pasiteri ubwo ngubwo rero ntabwo twamukaka tukamubwira ngo bye bye urugendo rwiza ariko abanza kore subscribe nayiza kore na share imana yo mu ijuru nayo ntiboneshwa amaso Yesu Kristo twamubonye mu mashusho ya filime ariko ntabwo turamubonesha amaso byose ni ibintu tubonera ngo mu bikorwa so biterwa nuko ubyumva nuko wabitwara nuko nguko gyewe nshobora kubyumva n'undi ashufite uko abyumva ariko ubundi Imana ni nyinshi biterwa we niyo usenga akenshi iyo uhuje umuhanuzi n'umupfumu abantu ntabwo babyumva kimwe nyamara umuhanuzi akubwira ko ntahure n'umupfumu ariko umupfumu akakubwira ko iby'umuhanuzi akora buriya ari byo n'umupfumu akora bombi ari abapfumu no kuvuga ngo ubwo bo batandukanye n'abapfumu kuko umupfumu nyamupfumu ntahuriye nabo bose ntahuriye nabo bose kuko we ashobora kureba ibintu akabikubwiza mukuri bitewe n'uko abibona ariko abantu benshi mu buhanuzi bigize ngo nabahanuzi barabeshya hajya hariya ngo arareba akareba hagatumbira hariya mu kirere cyo mu ijuru kandi ubundi uri hariya mu ndege kiriya gicukira manuka kikajya hasi ukabona naho harasa nko ku ijuru abantu bagenda mu ndege muzabyitegereza muzabibona kiriya gicuri hejuru yacyo uyabura urubona ku gicu hejuru ku ijuru bugaruka hasi kuko abona ntatandukaniro ngo wewe ntaramya kare ya mu kirere agatumbera uyanjye mbarira nkaseka ukibaza ibyo arimo kureba yuri kagushobera ni ukuvuga ngo kiriya kirere nta herezo gifite hari indi mibumbe yiye igaragiye izuba n'izi n'inyenyeri zazimye n'inyenyeri zindi ziriho n'imisozi n'ibiki byose ni ukuvuga ngo rero umuntu ashatse yasenga ureba hano wasaga ureba hano byose ariko ibibazo ngo yusenga ngo ureba mu ijuru ngo uraramurebe mu ijuru uzuri he ijuru rihe ntaryo ntabwo ijuru riri hari ijuru riri hano mu mutima wawe ijuru n'imana yawe iri hafi yawe ujya kuyishakira kure ngo wumve ko ituye ahantu kure cyane imana yawe rero iri hafi yawe ni amahirwe yaguhaye ubwenge iguha umutima iguha gutekereza kugira ngo urobanure ibintu bivangavanze kuri nosi ikwereke amaso kuzibura kwereka umuntu wakugirira akamaro wirebe umuntu wambaye ikoti ryiza kandi wa mugani ryaracitse ari umugabo nabonye bashize kuri social media yaryambaye imbere ryaracaguritse n'ishati abantu benshi ni kuri abameze ni ukuvuga ngo rero jyewe ibyo bintu nkunda kubibona nkaseka abantu nkabaseka nkabona nk'umuntu useka Sarongo ngo yambaye ngo impu ngo yagiye ngo abone ihembe wanjye ry'inka cyangwa abone iki biriya ni ibimenyetso by'ibintu biriho niba bavuze ngo amahembe nkayashyira hariya y'inka uriya afite igisobanuro cyayo murumva ni umuco nyarwanda ajya bifite ashobora kuba ari n'umutako ukabona uruhu uruhu kera bararwambaraga dufite umugenzo rwakoraga bifite imigenzo bikorerwaho
noneho wabona wambaye ikote ryiza na karuvati ukumva ko ari we muntu uje mu ishusho y'Imana. So ubwo rero abantu babyumva ukundi, niyo mpamvu nababwiye ntutabyumva neza cyeho, kuko abazi Sarongo, abazi umuco nyarwanda, nibo bantu nkorana nawe, nibo bazi ko Sarongo ari umuvuzi kandi ashobora kureba ibyo utabona wowe akakuraho ibyuka ikakubase ari amahembe arizanye n'ibyo n'ibiki byose byakubase, aho kugira ngo ndebere mu ndorerwamo yo kwandi shitani cyangwa nkorana na shitani, nta kintu na kimwe byakumarira, kuko wowe ubirebera muri ndorerwamo aho washakiye igisubizo handi wita kuba abandi bambaye amakaruvate n'ibiki byose n'amakote meza, naho nta gisubizo waboneye. Which means Sarongo ararengana, ahubwo washobora gufasha umuntu bitewe n'uko wowe ubyumva, bitewe n'uko uzi ko kuko ubuvuzi ari ubuvuzi, urwaye ugomba kujya kwivuza, kujya gusenga, ajya mu rusengero. Ntuzaze gusenga Sarongo, ntabwo ndi Imana. Ntangiye maze kuvura abantu, nshima Imana, nkavuga ni Imana warakoze kuba warampaye ubushobozi. Imana niyo mu ijuru cyangwa ni Imana ifite ubushobozi? Yego, ifite ubushobozi. Itaba ufite ntabwo nayishimira. Iyo mu ijuru se hehe, nakubwiye ko ijuru riri hehe, ntabwo nzaho riri. Ijuru batubwira batubwira ngo riri mu kirere hehe, ntaho ndo ndibona. Ahubwo Imana iyo mu ijuru ryahe, ntabwo iryo juru rero ngemera, ahubwo gihe cyo nemera ni Imana ifite ubushobozi, iri hafi yacu, iri muri twebwe, natwe tukayibamo kandi ica imanza zitabera, itareba ku mupfumu, itareba ku madini, itareba ku bwoko, itareba ku mazuru, itareba ku ibyo bintu byose mvuze, itareba ku bintu bitandukanye by'abantu bitewe n'imyumvire yabo. Iyo Imana rero niyo ifite ubushobozi, niyo yadushyizeho, kuko nakuze ko yo nirebye gihe ubwanjye nemera ko n'Imana ishobora kubihari kubera ko gihe nibona. Niba nibona rero nkamfite amatwi n'amazuru mpumekanyira, nibaza icyakoze ibyo bintu kugira ngo bibeho. Kibaza impamvu umugabo ahura n'umugore bakabyara. Tuya tuzi tunga n'uruse rw'ubwara rukavamo umuntu agakura akagira ubwenge akabigihangange agatunga amamodoka n'amadege. Urumva ubwo bushobozi rero buhari, izo mbaraga zitagaragara nizo zitugize, kandi zose nizo zitujyaginga zikamenya n'ibidukwiriye byose. Ariko abantu bafashe Imana bayishyira mu mifuka yabo, barayiduha bakayihuwa bashatsi bakayimuwa bashaka. Sinzi ariko bakutugurisha, ntabwo gihe nemeranya nabyo. Sinzi ariko uko byagenda kose, hari igihe unyuzamo ugasoma zimwe muri komantere zitangwa n'abantu mu biganiro baba wakoze. Iyo muri komantere umuntu yanditse ko wenda ibyo utunze cyangwa imbaraga ufite hari ibitambo. Ubwashize ndabyibuka twakoze ikiganiro ngikora kuri cano imwe, nkora nawe ikiganiro urambwira ubwo wari ushaka kuzana karyuri babantu muri komantere ati Sarongo yatanze karyo rimwe igitambo kugira ngo ibyo bigende neza. Iyo usomye nk'iyo komantere yuko watanze umuntu igitambo kugira ngo activities zawe zigende neza, ubyakira ute? Uwo bari abari abo muntu bo wabivuze ari uburinjije, kuko karyo risuye najya guhitamo ngo mutange igitambo. Karyo rise afite iki? Karyo yazanye iki? Zanye amaraso adasanzwe? Ndamuriye se? Ndamwishe? Bunditse koko mujya mugira ibitambo, mujya mu bitambo tubitanga buri gihe nkuko mu padri se ko atanga igitambo cya misa. Ibitambo natwe rero igihe cyose tugomba kuba ibitambo, uvuga ngo niba tugiye gukora akazi tukakitangira twamaze kuba igitambo cy'abandi kugira ngo babeho neza. Nuko uvuga ngo buri munsi rero turi ibitambo by'abandi kugira ngo babeho, natwe tubeho tukanitambira natwe ubwacu kugira dushobore kubaho. Byanze bikunze kugira ngo ubeho kuri nosi ugomba kwitamba cyangwa ugatamba, ugatanga igitambo. Nk'ubu kuba wahagurutse urugendo ukavyo wavuye witanze, watanze igitambo rero wamaze kugitanga kare, utagitanze uri gusigara wiryamiye, abantu ntibabone ibiganiro bakaba barabibuze. Nuvuga ngo wabaye igitambo cy'abandi. Wenda reka tubivuge mu buryo bweruye, hajya hoho igitambo cy'uko hameneka nk'amaraso mu mwaka akazi kanyu mukora. Nibyo nagusobanuriraga, ibitambo nibyo, ni igitambo cy'ubwitange kwitanga. Akazi kacu dukora rero bya bitambo bavuga ngo dutamba ni uko tubeshyera, ariko umuntu ashobora kuza baramusibye nyabingi baramuteza amahembe bigasaba kugira ngo byasabaga amaraso ye ye nkakoresha ihene kugira ngo bya bitambo bamutambiye kugira ngo agurwe nk'inyabingi cyangwa amahembe bigende bigasaba amaraso y'ihene nkayatanga, wa muntu akabuhurwa mbankoze kosa mbamusimbuye cya kindi cyagomba kumutwara agisimbuza amaraso y'itungo. Ntabwo mwakunze kubona ko mbikora kenshi rimwe na rimwe. Uvuga ngo rero jyewe mba uriya muntu mba ntangiye igitambo no kugira ngo ubuzima bwe bugaruke. Urumva? Kuko abarozi ntabwo nigeze mbasobanurira uko abarozi bakora rimwe na rimwe, tubona uko tuganira kenshi. Nzabasobanurira imikorere y'abarozi. Umurozi arakugura. Umurozi arakugura, yamara kukugura akakugura akagutangira amafaranga ye,
akakujyana mu bapfumu b'abarozi barangiza gukorera imihango ya gipagani bakagutanga bikaba birarangiye baguteza inyatsi bakaguteza mahembe bakaguteza izo nyabingi ibyo ukora byose ntibigende wacuruza ntibigende waba uri umukobwa ntushaka umugabo waba uri umusore waba uri pasteur ufite urusengero rwiza uzi kuvuga ntibigende ukabura abayoboke kandi uri pasteur mwiza uzi no kubona views waba ufite baraka tv views ntizize abantu ntibayirebe ibyo byose rero abarozi bashobora kukwangisha abandi bashobora gukuraho igikundiro bashobora kukuzinga bashobora gukora ibintu byose so icyo rero nabwira abantu bave mu bujiji ajye bamenya ko niba urwaye gakondo genda wivuze gakondo imyuka iravurwa icyo bita inyatsi ni imyuka imyuka rero ariyo birirwa dutongera mu rusengero ariyo dukora iki twese tuyihuriraho tuvuga ngo turayitongera ariko noneho imyuka iravurwa ntabwo itongerwa gusa kuko hari ibyisaba ibyisaba kubera ko ari imyuka y'amashitani nibisaba noneho bisa na bya shitani sizo bikora mu rusengero kuko ni mu byitanga n'ibyo kwa shitani ni umuco batangaga ibitambo kugira ngo ibintu bigende neza ariko ibyo bitambo dutamba ntabwo dutamba abantu cyangwa dutamba amaraso y'abantu cyangwa utamba iki ababikorwa n'abarozi kandi sarangwa niba rwanya ntabwo tuvuge Ruberi waba waje wanje kugira ngo kanaka kire ngo utange imigitambo ubwo ntabwo naba ndimo kuvura ahubwo naba ndimo kuroga ni ukuvuga ngo ahubwo usanze baragutanzemo ibitambo akutanzeho amaraso y'ihene wenda hariyo nabwiye ngo yice umuntu cyangwa bakakubwira bati bagutuma ngo ugende uzane umwana wawe kugira ngo uzajye muri iminati bajya babibabwira hari abantu benshi navuye mbigisha n'uburyo bababeshye bakabarya amafaranga ngo ari iminati ngo urashaka kujya muri iminati iminati siba ye aho ngo nagende yice umwana we ngo nagende yakore ibiki bakabikora aho bose rero n'abantu bahuye n'ibantu babasobanurira ibintu by'imyuka ku itera bakababeshya ariko ubundi ibintu by'imyuka birigeze ku isi kandi byashubije benshi inyuma so abantu bajye babitandukanya babimenye kandi ntabwo bibabuza gusenga cyangwa bibabuze imana zabo nigeze kubona umupasiteri umwe yavangiwe ndavuga n'abapasiteri muravangirwa witwa Mutabazi ndavuga ntuzaze nawe nkuvure umunyamakuru umwe abimubaza ati se ko sarangwa ngo uzaza kuvure ubifata gute uzajyayo aravuga ngo ibyo ngibyo ngo wibwirirwe bivuga ngo tuvuge ngo ibyafasha abanyarwanda numva ijambo yasubije ariko kandi wasanga afite ikibazo ese mu mboni yawe ko kubona Mutabazi arwaye Mutabazi ararwaye afite imyumvire ye imaze kumuvangira buriya wa muntu ufite ubwenge nkuko abivuga arabufite koko ariko ntabwo afite bwinshi kurusha abandi urumva ntabwo afite bwinshi kurusha abandi kuko ubwenge avuga iyo ayicuye iri hejuru y'iz'abandi buriya icyo bita ayikiwe yagombye kumufasha ubwe kuvangura ibintu n'ibiganiro atanga no kugira ngo ibintu bimwe na bimwe yuvuze kenshi muri social media winyuramo ukisanga wamaze kurenga umurongo wikubise indobo bwagufashije icyo gihe mbivuga rero yaritaraza zino saga zizaho ibintu bye sinzi imfunguzo z'inzu iki ibintu byose Mutabazi ngeze aho ngaho numva birambabaje numva se mpaguruka ngiye no kwishyurira Mutabazi iriya nzu Mutabazi se ko ndi bamusohoye mu nzu arabamuyihe ese ya ayicuye vuga iramufasha iki ariko sara umuntu ashobora kugira ubwenge ubwenge n'amafaranga biratandukanye ubwenge butaguha amafaranga ngo ubeho ubwo ntabwo bari ubwenge ntacyo bwakumarira bwaba ubwenge gute shoboka ariko abaye wo Mutabazi ufite ubwenge ubwo vuga ko uri hejuru y'ubw'abandi bose ubanza uti nyabonekanya ko abantu mumfashe mu ishuri ideni rya 30 urasaba umuntu ufite inshingano nyinshi ufite n'amadeni menshi kukurusha perezida wa repubulika afite amadeni menshi kurusha Mutabazi urumva afite imihanda igomba gukorwa afite amashanyarazi afite ibyaro bitari byageramo ibyo byose noneho ukajya kumubwira ngo nyaboneka ukamurebera mu ndorerwamo yuko afite amafaranga menshi afite n'ubushobozi bwo kuba yayaguha yesu arabifite ariko hari izindi nshingano noneho akeneye menshi kurenza wowe ukeneye urumva nawe yagujije menshi amwe ntabwo igihugu cyari twayishyura turacyari mu myenda ariko gatinyuka wowe ufite icyo uri hejuru ukajya kuguza perezida wa repubulika amafaranga guza ubwenge buri hehe ukeneye kuvurwa wasike urumva ni ukuvuga ngo rero ayicu iri hejuru kurusha iz'abandi ikakurusha ubwenge ntubona amafaranga yagutunga ukagusohora no mu nzu uburwaye uba ugomba kunyanyagira wirukanka cyane kwa kundi wavuze ngo ntibagende bagurisha ikibanza mu Bugesera ukaza noneho mu Bugesera uze kwivuza kugira ngo ubone amafaranga
kugira ngo bwa bwenge bwa uvuga tubugorore tukugire ni inama nturanza tukuvura imyuka mibi wo kuvangirwa ngo ibintu bimwe na bimwe bikurenge two tudeni tw'imiliyoni 30 numvise bimbabaje ko mutabaza ufite izo madeni ni menshi kandi mutabaza wandamukunda namukundaga uburyo yavuga ibiganiro bye uburyo yabishaka ku murongo ariko nyuma nza kubona ko arwaye nza kumugubita mu yatoci yanjye nkubita gutya sanga harimo akarwara so kuvuga rero ngo ufite ubwenge bwinshi burutse bw'abandi iyo wamaze no kukica kubera kuba wishyize hejuru n'imbere y'Imana kandi uri pasiteri ntabwo ubundi twe tugira ubwenge bwinshi kurusha ubw'abandi ahubwo duhora duca bugufi imbere yawe tu intama zacu ntitwishyire hejuru niba mfite imodoka se ngende mbyirata niba mfite akamundo gatwara abana ku ishuri se ngende mbivuga mu muhanda ejo se niba ntagafite nzaca gute imbere y'abantu nica ku bantu simba twari nk'abihenuraho se ejo nkaba ntagifite bizagenda bite abantu bazambona gute nzacayise nzabona inzira oya sigara uko wari umeze mbere ubanye n'abantu sigara ubanye nabo umukundo wagiraga umutima wawe wo guhinduka wo kwishyira hejuru uhore ni karemano ntago igihe cyagira ngabo bure bibigeranya n'imodoka yagenda kuko ubwenge bw'umuntu arabuhorana keka ubwo yarabuguza ahandi ubwenge umuntu arabuhorana ariko kandi ubwenge butagufasha kuva mu kibazo aya ubwo ngubwo ntago bari ubwenge uba bwavangiwe ahubwo bisaba kubugarura kugira ngo ushyire ku murongo kuko ubwenge nta muntu utagira ubwenge ahubwo uburyo tubwamiriyora kugira ngo ubuge ku murongo bwo kuvangirwa n'imyuka mibi utabaza afite ubwenge ariko bwamaze kuvangirwa ukeneye gusubira ku murongo neza n'abandi nyambona bamwe na bamwe nabo bamuvugaho ugasanga nabo bageze baratambikira njyewe simvuga mutabazi kubera umutima mubi ahubwo ndamukebura kubera ko mbabaye ko mfite umujinya w'ibyo mbona kumupasiteri umukozi w'Imana uvuga ko wabaye umunyapolitike ari ntawe gutoye muri politike uwo muhamagaro wawe nande n'Imana simbizi icyo nasabaga niba yarabyeretswe koko n'Imana akavuga ati ngo ugiye kuba umunyapolitike ntabwo turagira muri sizoni yo kongera kwiyamamaza kugira ngo tubatorwe mu badepite wiyamamaze ariko kandi ibyo byose bihera mu mudugudu bihera mu hasi imyitwarire yawe mu mudugudu ukagenda baguha amanota mpaka abaturage bakavuga ko uyu muntu yatuyobora ntabwo ari politiki yo kuri social media ntabwo ari ukuvugira igihugu kuri social media gusa nta bikorwa ntabwo warabibonye twebwe ibikorwa dukora mu midugudu dutanga inkunga dutanga imisanzu aho ishoboka twubaka imihanda tukavunika tutagamije n'ubuyobozi tudagamije kuzabigiramo inyungu tutagamije ko aho kuzagira gucukumba baragushimye kubera umutima bakubonyemo bikaguhesha ishema uko niko gukunda igihugu kwandikamo PK mu mutwe ntabwo usobanuye ukunda umukuru w'igihugu kurusha abandi ntabwo twabimenya tuzabimenyera ku mbuto werera igihugu tuzabimenyera ku mbuto werera abanyarwanda n'ibikorwa ubakorera nubwo waba nta mafaranga ufite hari ibintu hari umusanzu watanga umwana yakoze umuhanda hakurya iriya nta mafaranga afite arawuhinga ni n'isuka nk'uriya mwana uri wamushatse kumuha n'ubuyobozi wabumuha arangije amashuri kuko hari intambwe yateye igaragarira igihugu cyose mutabazi rero nk'umuntu ufite ayicu naho wagombye guhera iyo ayicu yawe nta kivuze zero ni ukuvuga ngo tangira ugaruke noneho inyuma uze wegera abantu nka basaro ngo twicare hasi tukugire inama tukwereke uburyo wagenda mu murongo n'umukuru w'igihugu akagubona akazakora mu ntoki akavuga ati kuko wa mwana we respect ntabwo ari ukuvuga amagambo akugannye cyane ko yagaragaje ko afite amadeni akugannye akakubwira ko nta mafaranga afite ariko akeneye kwivuza wamushyiramo imiraga wamwishyurira amadeni amadeni namukodeshereza inzu kugira ngo nibura kumara nk'amezi atandatu kugira ngo abanze ashyire ubwenge ku gihe ashaka uburyo akorera andi agende yishyura ya madeni kandi nasabaga namwe amadeni mufabarire mutabazi nawe ntabwo ari we amwe mu musonere n'ibihugu bisonera ibindi umusonere rwose ko tudeni tugiye tugabanyuka kuvuga ngo wemeye kwishyura mutabazi inzu amezi atandatu amwe ati genda ashaka inzu nziza itari kariya karuri inzu irimo ibyumba bine na saro ifitemo buri kimwe cyose agenda abishyiremo mutabazi narangiza turatowe kandi undi wakorera imana asengera abantu nk'uko abasengeraga yongera avugane n'imana ayisenga ayisaba ati bwira ati imana nyere ku murongo ngiye gucamo kuko ndageramiwe muri kino gihe imbuga nkoranyambaga zanyihaye amaradiyo n'amateleviziyo byampagurukiye ntabwo umuntu uvuga neza aho ngaho menya ngo harimo ikibazo ntabwo abantu bose bakwangira rimwe ariko barakugira inama kugira ngo ugaruke mu murongo kwandikamo Paul Kagame mu mutwe wawe ntibisobanuye ko umufana cyane ntabwo umufana wa Rayon Sports niyo kipe ikunzwe hano mu gihugu
yajya Rayon Sport yakinye ngo yisiga amarangi yararane mu buriri uri umusazi Nibishoboka nsi wabavuye gufana ikipe yatsinze ukagunyuka ukarara ngaho bitekereze waraye wisize amarangi Rayon Sport yatsinze cyangwa APR siyo makipe dukunguruka yirarana na mu gitondo ukamara iminsi 3 ubikora ibyo bintu abantu bagufata gute nabyumvise so niba rero mutabaza inshuti yanjye uzarira kino kiganiro dukoranye na ni Baraka TV ni Baraka TV TV y'umugisha niko wayise Baraka ni Baraka ni imigisha y'Imana duhabwa n'Imana nabasobanuye ko Imana ari Imana nyine turebera hose ibyo tutabona ituzi kurusha uko tuyizi ituzi kurusha uko twako twizi iyo niyo Mana itabera kandi ishobora byose nabasabaga rero mutabazi kugira ngo niba amafaranga y'inzu warayabuze igihe nzakwishyurira amezi 6 hanyuma ibintu bigende neza ubwo tudende tumweza abantu vanyemo hanyuma uriya mugabo nawe niwe yarakunaniye kumwishyura ukinyinya nk'upasiteri ntabwo wagombye kumujya mu mwenda uko umupasiteri agomba kuba arakiranutse apostire noneho mu bintu byose amadeni akagabanyuka tukagira tukamusaba imbabazi tukamubwira ati kadukiranuke ku Mana amafaranga tumweho make yatumusigare Mana tuzayamuhe buhoro buhoro ariko ideni rishiremo hanyuma mutabaza garure ubuzima we yarafite kera ajye mu murongo muzima udafite amadeni utari mu social media y'umugayo utari mu makuru muri social media yo gusabiriza urumva president yadubwiye ko tugomba kwishakamo ibisubizo atari ugomba kubidushakira ko yaduhaye umurongo aduha igihugu kirimo amahoro yarakirwaniye n'ingabo zari za FPL igihugu kiratungana kirimo umutekano ntabwo rero twese twajya kumusaba ngo duha amafaranga twishyurira inzu twishyurira amadeni ni ukumuhekesha umutwaro atashobora gutura ngo bikunde nibyo mutabaze rero ufite yanjye nibyo namwe nkantu rarwaye none ejo ubundi koko byarigaragaje byaranambabaje niyo mpamvu mugarutseho nanjye ubundi sinya nkunda kuvuga ku muntu nta nubwo nshaka gutwika kuri YouTube nta nubwo ndi ikigoryi ngo nje kuvuga amahomvu cyangwa mvuge ntwika abantu bamenye baranze ntabwo ndimo gushaka kumenyekana cyangwa ngo mvuge byinshi menyekane kuri social media muranze giye byanjye so ibyo navugaga rero ni ukugira inama ko n'ubundi nawe uca muri social media kugira ngo tukubone tugusesengure ariko sinshaka ko abantu bagumya kukubona ukundi garuka nk'umwana mu rusengero ariko wabona nawe na rimwe musabazi twarahuye ariko ntabwo twagiranye ibiganiro ku ma YouTube ariko twigeze guhura rimwe ahantu hari ya Nyamirambo ahantu haberaga ibiganiro ku kinyamakuru kimwe aho ngaho arambwira ati jyewe Salongo ndakwemera nibyo uvuga ndabyemera ariko ntabwo twakorana ikiganiro niko yambwiye ntabwo twakorana ikiganiro bitewe n'ibiganiro byanjye nkora mvuga ngo ibiganiro byakorana n'ibya abantu bemera Imana ubwo jyewe ni umupfumu urumva niyo mpamvu ngira ngo yavuze kuriya ko atatakorana ikiganiro twicaranye ariko ubwo nabwo simbizi niba ari ubwenge ariko ntacyo nanjye ntabwo mbikeneye ntacyo byinguraho ariko ndakubwira kugira ngo wumve nk'umuntu w'umusesenguzi ushobora kureba umuntu akamenya ko arimo guta umurongo urimo gutana urimo gutakara abasore n'inkumi n'abakobwa n'abantu bose bagukurikira nabakubwira ko ufite ubwenge bwinshi cyane ngo bayikubwira babaze ubwenge niko wavuze babizi baragushuka wowe baragushuka ubwenge urabufite ariko uriho abukoresha nabi birasaba ko ubugarura ku murongo ngo urabufite bwinshi ariko si wowe ufite bwinshi cyane ariko turabufite ariko turashaka ko ubusubiza ku murongo kugira ngo ubwo gute umurongo ubwenge rero ugereranye n'imodoka nk'iriya modoka yanjye urayibona ko ari imodoka nini yujuje ibyangombwa byose ifite moteri nini buri kimwe cyose ngaho yishyire ku gasozi nurangiza ukuba ari umushoferi urekura igende iragenda igonga amazu iyamare nayo yangirike yose si imodoka nziza ni ukuvuga ngo rero nawe uri mwiza no mu bwenge uri mwiza ariko noneho wataye umurongo niba wataye umurongo umeze nk'iyo modoka igiye kumanuka nta mushoferi ikagonga wigonga rero wigonga garuka ku murongo w'abantu bazima kandi uberewe no kuba pasiteri politike yiwe rero ntabwo wayishobora indangagaciro za politike n'abanyapolitisiye mutabazi ntabwo harimo ibyo aburamo ibyo akeneye kubanza kwigishwa nkanjye zi politike y'iki gihugu nawe ukivuye nawe ukigana hari aho agomba kubanza kwiga kuko ubu ngubu ariko ubundi mwazamumpereye akazi bazamuhaye akazi ba Ingabire murabavugizi Tom Ndahiro nabonye ndamukunda azi kuganira neza
mwazamwicaje mukamugira inama kuryo politiki igomba gukorwa aho kugira ngo atumurongo mukamweha mukabanza mukamuha ikigeragezo kuko politiki kuyikora no kuyobora mukamuha hayobora nuko kaba kagari tukareba noneho tukazamuzamura buhorobora muzabikore rimwe turebe ntabwo azabyemera byakagara azabwo ngo ashaka kuba ministeri zaganiriza Tom Ndahiro ambiye uko afata mutabazi nuko abona yashobora akaze akamusabire araho bihera nibyo nkubwiraga ntushobora no kumuha akagari cyangwa umudugudu mutabazi avuga ati sindi buyobore ubwenge bwanje mfite subwo kuyobora akagari cyangwa umudugudu wewe yisabaraga akagari akagari ah niba arasabye akagari sawa bazakamwe bazashaka hano mu akagari rwose akayobora inaka yobora neza bongere bamuzamure kagende n'ubwami azabubona azamuka be na ministeri kuko politiki arayikunze ariko arakeneye kuyigishwa test rero ya mbere nuko mushira ahantu hasi hagati ahura n'abaturage akabanza bakamutesha umutwe none agahita abona ko perezida wa Republika yago okay nta kibazo ariko yanajyamo yakora makosa nyina akakugarizwa nk'abandi nabonye se ko bwana Bamareke Edouard yakati imyaka 4 cyabyo ntabyo yabonye nabonye narabibonye imyaka 4 hari ari mageragere cyangwa ari mu rugo bari mu rugo ariko iminsi 30 nishira tara juriye azagimageragere Okay. Imyaka ine ni myinshi. Bari kumuha igihano gisubitse wa mugani kugira ngo aze yigishe ruswa ko ari mbi. Ni ndonke we umuntu we nawe yaguze yagize ibyago rega yarahungabanye. Yarahungabanye umuntu wadukora ibintu byiza barubyiruko tumwiyumva bamwiyumvamo genda ashaje. Abantu bose bamwiyumvamo yarangiza akagwa mu cyanka kiriya. So nasabaga ko igihugu cyamusubiza cyubahiro cyari afite none bakamusaba gukorera cyane igihugu akabyishyura mu kwigisha ibijyanye na ruswa ahubwo bamushyire mu bantu bamuhe noneho ministeri y'ubuvunyi nibibaho atangire kwigisha ruswa ko ari mbi atangire kwigisha ruswa ko ari mbi kandi azabikora neza kuko buri isomo ryarabaye buri igihano kirenze kumufunga ni ukumurekura agasura muri sosiyete akigisha ibibyi byakoze kuko n'umwigisha mwiza n'umwarimu mwiza so kumufunga nta kintu byamumarira ni ukujya hariya nyina akababara yego nibyo umuntu wakoze icyaha agomba guhana kugihanirwa n'amategeko nk'uko abigenga ariko igihano kibi no kugira ngo twe guta cyagihe kandi tumukeneye umusaruro nuko yaza kigisha ruswa ko ari mbi kandi benshi bamwumva kuri wowe cyabakiza nuko bamurikiye ababarirwa icyabakiza nuko bamurikiye ababarirwa akagaruka mu buzima busanzwe n'uwitwa Preskid nawe bamurekure Preskid seko nabonye none baheje itangazamakuru bari heje ni mu mutuzo kubera ko ngaba misi bari buvugwemo cyane kandi ngo bafite nyine ni public figure twataye misi hari ukundi kuntu nyine bigaragara bavuze ko biteye nayo mabangara barimo urubanza rugomba kujya mu muheza ariko Preskid we yavugaga ati urubanza reka turushyire public kuki ashaka public si wamenya agira ngo wenda bamuvugire cyangwa bamucira urubanza ariko ubundi umucamanza umushinja cyane bo baba guhagaza imbere n'umwavuka wawe nabo bagomba gukurenganura cyangwa se bakakurenganya ariko ntabwo bajya barenganya ahubwo baca imanza zitabera gusa icyo nabasaba nanone bari abakobwa bajya muri Miss Rwanda bafite imyaka ingahe bafatira kuri ingahe ndiko guhera urangije secondaire kandi umuntu urangije secondaire ashobora kwirangiza 17 basigaye barangira n'umunani n'icyenda gutyo arimo bakobwa yasabye igihe ruswa y'igitsina harimo bafite imyaka ingahe uko byaje na kose bose bari hejuru ya 18 ntibamurekure ntibamurekure babuzaga kunkeke kuko nabo ubwabo nabo ntiboroshye bamwe bamwisabiraga bamwe na bamwe tugiye buriya nabyeza gutya bana bigenza gutya ukahantora ariko muri gihe ni competition ni competition umuntu abashaka gukanagira kuwundi kugira ngo agire ahagera ubwo rero nawe nkuko niweze kubivuga yaguye mu gukosa yo kumushyira inyana imbere ugenda uziragire zitarimo ibasi ibimasa ngo nabyo bijyara bifuwe birwane ni ukuvuga ngo nigeze no kubivuga mu kindi kiganiro Prince Kid rero niba muha amahirwe yanyuma babimukuremo bya Miss Rwanda bamuha indi mirimo ariko niba mureke we nawe yabonye isomo gusa abakobwa banamwe mujya muri Miss Rwanda namwe ntimuri shyashya tujya tubabona no ku zindi social media n'ukuntu mutwika muva ahangaha mukajya no mu mahanga mukajya gukora ibindi bintu bimwe na bimwe bitaduhaye agaciro so ni ukuvuga ngo rero ninde se wari wabona ngo Miss Rwanda yakoze ubukwe
abakobwa beza ntago babukuroma kwengo barongorwa ngo babandi babi babashaka nyine kugumya kubaho baryoshya ariko garase yakoze ubukeje bundi ingabe ibyo byose ubonye bangahe kuva wabona Miss Rwanda kuva 2012 none se nyine none se nokuvuga ngo rero ibyo byose muri amusore ni bamureke rwose amureke Miss Rwanda turashaka ba Miss Rwanda noneho bavuguruye bajye bahera ku myaka 17 16 kuhoga bakiri batoya azazamuka 20 baba bamaze gukura baba keneye nabagabo kuko no hanze turababona bari mu gutwika mu gatwika mu gatwika harabo twagiye tubona abo dusenema twabo bakoze utuntu bikora utuntu tw'utunyamaswa kuntu ibyo bintu rero Eskidi bamubabarire nawe bamureke. Bamureke. Hanyuma rero twigana ku musozo w'ikiganiro haye Baraka TV. Bwashize nabonye Safi yari yateguye amarushanwa cyangwa se sinzi ibyo yari yateguye ariko ni muri vacances y'abana kugira ngo abana bashimishe. Hari hagiye bakaryuri ndetse n'abandi benshi na Knaz Talent. Ajyayo mbona mwakoranye n'ikiganiro nago mwari mwabashije kuntumira sinzi icyo twari twapfuye muri ya minsi. Ariko kuri guhari nuko hari mikoranire hari hagati yawe na Safi. Safi nta kibazo dugifitanye yaje kumenya ukuri ko Sarongo atari umuntu mubi nk'uko babimubwiraga nk'ubyo nabuze nigisha. Yaje kumenya ukuri ko Sarongo ari umubyeyi. Yaje kumenya ukuri ko ibyabayeho byose nari nazanye umutima mwiza ntari nazanye umutima mubi. Kandi atari igihe wari witumiye kujya gusura mama wa Karyo no kubona ubukene bwariyo. Azanye mu rero kubisesengura bitandukanya ubu yabaye umwana nk'abandi yarayobotse kandi aratuje niyo mpamvu wabonye twajyanye tugako nkamushyigikira ubyo yari arimo yego uko muzajya mukorana collaboration abana bakaza gufatanya na Karyo nibura kabyina n'ubu hari indirimbo bakoranye zasohoka icyo twasaba abantu ni ugushyira no gukora sub kuri Karyuri no kuri Baraka TV Karyuri TV rero ni channel yanyu ni channel y'abana bazi kubyina koko muzabona umudiho wabo muzabona bazabashimisha kuri Karyuri TV mukore subscribe kuri iyo channel no kuri Baraka TV muzajya mubona aho ibiganiro hano mboneho n'ibintu bindi bitandukanye kuri Baraka TV noneho ni muza muri entertainment mu kuruhura umutwe mugaruke kuri Karyuri TV naho muruhura umutwe ibintu byose ni gasavu kanyama urimo kurya inyama urya hano akarimo rugimbu rwinshi hano karyana kanyama k'umutuku ari ukarya kumwera niko isi ihagaze kugira ngo rero ibintu ntago byakwanga byose kubikora mu mutwe w'umuntu umwe ushobora gukora ibintu byinshi cyangwa ukabona ibintu byinshi cyangwa ukarya ibintu byinshi yego okay umuntu ashatse yagushimira ku kiganiro baduhaye bari kubwira abantu ngo bajye bareba Baraka nizere ko nawe umwe mu bajya bayireba nje nyikurikira ibiganiro byayo byiza duha abantu katumira abantu batandukanye bafite ubwenge kuri channel yawe cyo nyifuriza no gutera imbere kandi abantu bagumye bayishyigikire nange narayishyigikiye okay imana iduhe umugisha urakoze cyane reka nshimire wese abakurikiye Baraka TV nge nari Albert Niyosaba imana ihe umugisha wawe udahema gukurikira Baraka TV warakoze subscribe kabisa uri umuntu w'agaciro uri umuntu w'ingenzi kuri twebwe bye.